Sabe, batubwira ko wakoze ubushakashatsi ku byo kwisiga amavuta ari nayo mpamvu wafashe umwanzuro wo kutongera kuyisiga. Niko byagenze kuko nahagaze niga muri primaire nyiri umwana najyaga nzana ibiheri nyine naba ntayisize nkabona ntabwo birimo kuko umuntu yanankuraho yise amavuta nkabona nyine harimo abantu bafite uruhu rugoranye mpita ndeka kwisiga navuga nti ntabwo nzajya kwisiga amavuta. Imyaka 20 urayirangije nta mavuta? Nta mavuta arankuraho, ntabwo ajya ankuraho, nta mavuta njye nisiga njyewe. Hari igihe mba mfite umwera abantu saba umwera ni uwanjye ariko nta kintu kiri kunkoraho. Umuntu akurebye ufite itoto ku mubiri? Ntabwo mbizi kuko ibitoto ntabwo itoto, itoto ni ry'abatoto. Gusa njyewe uruhu rwanjye numva rumeze neza kuko numva mpumeka neza kuko hari utwanya tuba turi nyine ku ruhu nyine uruhu ruhumekeramo na so duhumeka neza rero kuko nta mavuta njye nihumeka. Nka bya bintu by'imbyiro nabonaga kera by'abantu ntabyo nkibona ntabyo nzi kuko nta mavuta yica uruhu rw'abantu none umuntu akenshi arimo gutranspira iki n'iki akenshi usanga ari amavuta. So amavuta rero yangiza uruhu. Umuntu ashobora kutahita abyumva kuba wajya muri dushe ukoga warangiza ugasohoka ukihanagura ukagenda? Njya muri dushe mfite isabune nkoga no koga nkanagura nayishime nta kindi nkora nkahita ngenda. Ubwo kugira ngo umenye ko ikizagufasha gukira ibyo biheri ari uko utiziga amavuta wabimenye gute? Ari uko numvaga n'ururundya uruhu rwarandyaga ku muntu yaganaga nisize si utu noneho aya mazi gikotoriyo ya vaseline yo napfa kuyisiga nkumva sava nta kibazo ariko amavuta y'amazi yose yankoragaho nazanaga ibiheri. So ibitamo byose kubyihurira mbonye ko na gikotori nayo ari ibibazo ari byazambye uri guteza bivamo byose mbivamo. Ubwoko bw'amavuta uheruka kwisiga bwitwaga ngo iki cyo gihe? Sleeping baby, ndayibutse iki cyo gihe. Sleeping baby narayisise. Sleeping baby ndimo kunonosa alubumu yanjye ubungubu ari indirimbo nshya ngiye gusohora nakoranye na Harmonize irasohoka mu masaha make. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ikindi turi mu matora ndi kuzenguruka igihugu mbona amakonsera. Iyo ndirimbo iradutunguye, mwayikoze ryari, mwayikoreye hehe? Twayikoze mu kwezi kwa gatatu kuno mwaka. Tuyikorera hano mu Rwanda. Producer bayikoze ni Made Beat yakoze Diona na Ovid ikorwa na Medisala. Indirimbo ni igitekerezo cyawe? Ni indirimbo ya Harmonize, ni ya Safi, donc bidusobanurire. Njyewe bwa mbere njya mu kwa mbere nagiye muri Tanzania ngiye kora indirimbo na Raven, so mpura nabo bose turahura. Mu kwa gatatu turimo kuronshinga lebo yacu dutumira Harmonize. Harmonize ageze aha ngaha rero aravuga ati dukora n'indirimbo kuko buriya hari ukuntu nyine abantu dufata umwanya ubona umwanya ukawupfusha ubusa dukore yenda izasohoke mu gihe runaka. So tuyikora dutyo ndayibika kuko nayo mfite izindi projet ngomba gusohora ndavuga ni kamana nsohore nk'uko nateganyije amaprojet yanjye iyo nzabonye nsohora igihe nikigera. Wenda twahita tujya nko kuri feedback wabonye ku ndirimbo yawe na Rayvan mwakoranye mu gihe gishize, ni ikihe gusigira iyo ndirimbo? Icya mbere yamfashije yansigiye amakontakte kuko bwari bwa mbere ngiye muri Tanzania ikintu no gukora indirimbo bwari bwa mbere ngiye kujyayo binsigira kontakte. Urumva njya gukora na Rayvan ntabwo abantu bo muri Wasafi ntabwo bari banze ariko gukorana nawe byose bituma ngira undi mubano wihariye na Wasafi kuko deja Harmonize we yaje tuziranye tuvugana mu bisanzwe nk'umuntu bisanzwe ageze aha ngaha urumva bya bindi ku wundi mu buzima busanzwe korabo ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye kuko korabo nta mpurisi abantu baba bataziranye biba bigoye ariko icyo gihe korabo yaranyoroheye kuko Harmonize yo ntiwambwiye ati reka turi coding nta wamenya igihe tuzayisohorera. So byansigiye kontakte. Ikindi
ubu ngubu muri showbiz cyangwa navuga ngo industry ya Tanzania kinako ndi umushashi kuko iyo waciye ukaca ku televiziyo ukaca kuri radio runaka ukora indirimbo n'abanzi babo ntawo bava kwenda Tanzania abanzi ariko ntabwo ndi umushashi muri bo byamfashije cyane muri Tanzania kuko aho nibwona nimutangira nyene kareri soro ariko byaramfashije muri Tanzania cyane ese byaba bimeze bitero amutsukanye indirimbo na Urban Boyz wahozemo byaba ari bisanzwe kuko nyine n'abahanzi bakora nk'itsinda abandi mu mahanga iti cyanjye ni nk'uko nakorana kurabona ndori we wese so byaba ibintu bisanzwe rero ya umva bayigusabye wahita ubyemera cyangwa wabanza ukabitekereza njyewe mfite ari gahunda ngenderaho iyo ngiye gukora collab ari gahunda ngenderaho kuko ntabwo umuntu apfa gukora collab ntabwo umuntu uri wese yajyaza ngo ubwire ngo mukore collab muyikore ari gahunda ngenderaho nabibabwira bakumva babishoboye tugakora baba batabishoboye ntuyikore ni ukuvuga ngo uko mbyumvise ntabwo biza vuba kuba wahita wemera gukorana nabo njyewe ntabyemera gukora nabo kuko ntabanzi bashoboye kandi nta kibazo nuko hari condition ngiye ngendera ngo nkora collab izo ngizo ntabwo n'izindi vuga ngo ngiye gukora collab ndebe ko iyo ndirimbo byibura ndebe akamaro gi imfiti isiramfashe iki isirangeza he nkeneye iki se ese nkeneye nkeneye karite ya audio na video nkeneye indirimbo nkeneye kugera hehe ibi byose nibyo nkubwira igikora n'umuntu collab none abona bishobotse tugakora collab ya waruvuze ngo nta kibazo ariko mu minsi yashize ngira ngo hari akantu hambo yakomojeho ko ashobora kuba hari akantu katameze neza hagati yawe nawe ari nayo mpamvu yafashe umwanzuro wo gukora ubukwe nta guha invitation byo bimeze gute hashize umwaka mvuye mu itsinda numva navuye mu mwaka ushize nduva mu kwa 11 deje kuti mu kwa 11 wangu hashize umwaka mvuye mu itsinda mperuka kuvugana na Hambo mu kwa 10 ku mwaka ushize ubu rero kukabazo kaje muri iki gihe tutavugana sindokaturutse kuko uburyo umuntu umujyana icyo kwenda mwahuye cyangwa mwavuganye so mperuka kuvugana nawe mu kwa 10 ku mwaka ushize so kukabazo rero sindokavuye kandi ntacyo nanjye mfitanye nawe ntacyo nakimfitanye kuko nankurira nawe ni ukuvuga ngo uwo mwaka ushize utazi amakuru ya Hambo na Nizzo ntabwo mujya muvugana kuri telefone na rimwe oya ntabwo ushobora tuvugana kubera iki udaterura telefone ngo umubaze amakuru iki kibazo kukimbaza ni uko ni nk'uko useka amakuru menshi tuba twabonye amwe yaduhaye njya ku Nyarwanda nkabona inkuru nkabona sebuko yaje amakuru ndayabona cyane ndayabona ariko buriya kenshi y'abantu batandukanye iyo bagitandukana nyine habakirimo akantu ariko ngemba nzi ko bizigiye kizagera nyine bigashira tukaba twavugana ariko urumva iyo bantu gitandukana nyine haba harimo ikibazo kuko ntabwo abantu batandukana nta atari impamvu so iyo abantu bagitandukana rero haba harimo ikibazo gusa ikibazo mba nzi ko nkanjye nimba nize ko kizagera kigashira kuko nta wiciye undi nta degute bizagera babishire ariko ngira ngo mugitandukana bavuze ko nta kibazo utanye na Urban Boyz none umuguri muri avuga uti iyo abantu batandukanye haba harimo ikibazo ya ikibazo ni kuvuga ntabwo nta wiciye undi ntaba ariko ibyatumye dutandukana ntabwo byari ibintu byiza so kuba tutarikiri kumwe rero si uko byari byiza cyangwa umwuka wari mwiza ariko nta none ibyo dutandukanye ntabwo ari urupfu cyangwa wenda ngo guhemukana ku buryo wenda tutahuriye ahantu ngo dusuhuzanye gusa akenshi mama nk'icyo kintu cyarungwe cyo kudahamagarana ntabwo ndafata telefone ariko nabo ntawe urafata telefone ngo mpamagare urumva aho urumva rero ntabwo navuga ngo ngewe ngo ntacyo nakibremingera ngo mve ngo umuntu ngo nabonye minsi kore sina calling back so ntacyo nishinja kuko nta n'ikintu kibi naba narabakoreye yera nabo ntacyo bankoreye ibyabayo ni muri business y'abantu mwana ni gukorera muri business
ntabwo murarikana muri business ariko ntabwo uvuze ko hanze mutavugana nizera ko duhuriye hanga handi hantu nta kibazo twasuzanye bisanzwe nta kibazo ariko impamvu yenda tudamagana ku telefone nuko business zaduhuzaga ntabwo zikiduhuza nimba ari umuziki nimba ari iki ntabwo tukihurira mu muziki ntiduhurira muri studio imwe ntabwo duhurira vuga ngo business ntabwo tugihora muri business nyako ariyo mpamvu uracyatuze nimero ya Hambo ndazifite nimero ndazifite nabonye warahinduye telefone buriya iriya telefone zirimo telefone izi ntabwo zirimo yishyire kuri kamera tere iyi ntabwo iyi ntabwo ni muza Hambo ziri mu yindi ya WhatsApp mfite iyi yeko ni nkunda kugendana kuko nigishiramo umuriro iyi ndayikunda cyane safi kuki wahisemo gutunga iyi telefone mfite telefone ebyiri mfite iyi ngiyi n'indi ya avuga ngo irimo nyine ni smartphone ni irimo n'ibintu ama Instagram ama WhatsApp nayitunze kubera ko nyine hari igihe mbona ko kuri njyewe telefone iriya WhatsApp hari igihe ijya mbivuga yuko na indangaza rimwe na rimwe ugasanga uri ku telefone buri munsi mfata umwanzuro wo gutunga inguranye nyinge aho ngiye kureba yende ikintu kisima ariko apana kwijwa nubitse umutwe ndi kuri chat ndi kuri Instagram mbona atari ibintu birimo kunyicira ubwonko mbona kuri telefone ngomba kujyaho rimwe na rimwe ariko apana kuko ikindi kandi kubera ibyo bintu ibikora WhatsApp ama Instagram ama Snapchat make usina gutera stress umuriro utushira iyo umuriro ushize rero ugasanga umuntu kugira agenda afite mu masharijeri ncomekera ncomokorera kebo yanjye yapfuye nta wifi wa internet ranciranye usanga uyu muntu ahora mu bintu nk'ibyo byasobanutse so nge natunze nk'iki kuko ni nimero umuntu yamamagayeho arambona kanambonereje iyi ngiyi ifite n'umwihariko iyi ngiyi imara umuriro ibyumweru bibiri iyi ngiyi dore hano nagucomekera buriya hano rero iracaginga n'izindi uba rero nta muntu wambura muri bizinesi ubu ngubu nta muntu ushobora kumbura iyi rero mbona ko nya agaciro kurusha iriya nirirwa ndeba amafoto abibye abagize bate amafoto ugasanga umunsi wose bire kuri telefone mu by'ukuri nta kintu wungutse ahubwo wahombye ubwonko bwawe bwananiwe mu magurupe bakoze amafoto abambaye ubusa abarwanye mu kibuga ugasanga wataye umwanya so nahisemo kunyifata amasaha make telefone yanjye iyi ngiyi niyo nirirwana ni umwanzuro ukomeye cyane safi muri iki gihe unakomeje ku ngingo nziza hari ikintu cya social media zatwaye abantu umutima hari n'ikintu gishya cyavutse mu Rwanda abantu bitwa aba slay queen wowe bavugaho icyo ubabona gute ubundi nibo bazi cyangwa niba harabubona njye nemera ibintu nasubona nagiye kuri gukunda mbona ka slay nyine icyo bivuze slay queen ni abantu nyine badafite akazi ngo batajya badatinga aba nyine abantu abagabo badafite amafaranga ndasoma ku Google barabiguhereza mbona ni ikibazo ni nka virusi slay ni virusi ni virusi kuri sosiyete iyo ari yo yose kuko niba bivuze ngo slay queen bivuze nk'umuntu ngo udakundana n'abantu badafite amafaranga ngo umuntu udakora umuntu ni virusi iyo ngiyo njyewe nahisemo nako nka virusi nyine kujya mu bantu nyine kuko niba umuntu yicara ahantu avuga ati njyewe ngomba guhura n'umuntu njye ntaho ngomba gukora hari undi ugomba kunkorera ntabwo ngomba ni virusi mbifata nka virusi yateye nyine yaje mu bantu